Ucyumva iyo nanga uhita wumva ko ari La Casa de Papel cyangwa se Money Heist tugiye kureba. Ni documentaire. Uyu munsi ntabwo ndi buze mbabwira nk'ibyo nababwiye ubushize, dore ko uyu munsi twamenye ko La Casa de Papel cyangwa se Money Heist season ya kane irimo irakorwaho. Ayo makuru se wari uyazi? Nta handi wakura ibintu by'ubwenge nk'ibi ngibi usibye kuri Mastermind 253 Relax MTV. Kora subscribe kugira ngo umenye ibirenze kuri ibi ngibi. Keep watching. Reka tugaruke. Money Heist cyangwa se La Casa de Papel season yayo ya kane yatangiye kuba yakorwa. Ni nyuma y'uko season ya gatatu imara gusohoka yakunzwe n'abantu benshi, bivuze ko intego Netflix yari yifuje kuba yageraho yazigezeho ku buryo budasubirwaho. Hari byinshi byatumaga iyi fake itunguka, ariko abakoze subscribe mbere barabizi. Nawe ndakubwira ngo reba documentaire ibanza kuri iyi ngiyi, uzamenya uko byagenze muri episode zagiye zibanza, dore ko La Casa de Papel rimwe na kabiri byasohokeye rimwe mu 2017. Iyi filime ikaza guhomba amafaranga atari make cyane, yarahombye ku buryo budasubirwaho. Gusa nyine abarebye documentaire ibanza kuri iyi ngiyi barabizi cyane. Reka twikomereze n'ibyatuzanye uno munsi. Season ya kane turimo turababwira ko ubu ngubu hari ibibazo byinshi byinshi byibazwa. Haribazwa: ese abajura bari muri banki bazasohoka gute? Nkwibutsa ko na porofeseri hanze byari byamucanze nyuma yo kumenya ko Mariliyo bakundana, cyangwa se uwitwa nk'umugore w'ubu ngubu yari amaze kuba yaraswa. Gusa babibonye ntiyigeze araswa, ahubwo ni tekinike yakoreshejwe kugira ngo porofeseri bamujijishe abashe kuba nawe yagira ikosa akora. Nawe ntibyatinze yaje gukora amakosa. Amakosa yakoze ni ayahe? Nayo muraza kuyarebera aha ngaha, muraza kubimenya. Ni La Casa de Papel. Nairobi muri banki bari bamaze rero kumurasa, abayibonye murabizi. Nta kindi nkusaba, kora subscribe. Reka dutangire. Questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 questo è il fiore. La Casa de Papel cyangwa se Money Heist igice cyayo cya kane gitegerejwe amatsiko n'abantu batari bake kuri iyi si. Benshi bavuga ko muri Esipanye bo byabadenze, bakabahora ku kigo cya Netflix bayisaba ko bayasohora ino kane. Gusa nk'uko nabikubwiye, iyi filime iracyakinwa, ntabwo irarangira. Hari ibibazo byinshi byibazwa kuri iyi filime, dore ko irangira isize abantu benshi mu rujijo, bagira ubwoba bamwe, abandi baratangara bati: "Isosi ya porofeseri yaba igiye kugwamo inshishi, azabyitwara mwate?" Ayo yose ni amatsiko benshi bategereje. Gusa kuri Amastermind 253 Lyrics MTV tugusezeranya ko agashya kose kabaye ugomba kukamenya. N'uyu munsi niyo mpamvu nakusiye kugira ngo nkubwire iby'iyi filime, aho igeze ikinwa n'igihe izasohokera. Kora subscribe. Hano hari ibitezwe ko bizaba birimo muri season ya kane, ni lazima, ntibigomba kubura. Nk'uko twabibonye, Money Heist igice cya gatatu cyasize abajura baguwe gitumo, boherejwemo imodoka ni tanka.